muraho mu gukomeza kubasobanurira imikoreshereze y'ibyiciro by'ubutaka igenwa n'igishushanyo mbonera cy'umujyi wa Kigali. Ubushize twe twabasobanuriye ku byiciro byagenewe guturwa. Ubu tugiye gutangira icyiciro cy'imikoreshereze y'ubutaka cyagenewe ibikorwa by'ikomatanyabikorwa cyangwa se mixed use, ndetse n'ibikorwa byagenewe ubucuruzi. Uyu munsi tugiye gutangirira ku cyiciro cyitwa C1, bandika mu kinyarwanda C1. Ni icyiciro cyagenewe ikomatanyabikorwa. Ni icyiciro kiba cyashobora gukorerwamo ibikorwa by'ubucuruzi ndetse n'ibikorwa byo gutura. Ibyo bikorwa by'ubucuruzi biba byashobora kujya kuri nivo ebyiri zo hasi zibanza, izindi nivo zikurikiyeho zo hejuru zikaba zagenerwa imiturire. Muri C1 ni ahantu hajya inzu yaba itarengeje byibuza uburebure bw'inyubako igeretse kane cyangwa se G+4. Muri C1 ntago inyubako umuntu yubaka ngo amaremo ikibanza, yubaka byibuza 60% by'ubuso bw'icyo kibanza, ahandi hasigaye hakaba hajya ibikorwa byakunganira iyo nyubako nka parikingi, ubusitani, inzu y'umuzamu, ndetse n'ahandi hantu umuntu ashobora kuba yabona aho yapakururira, cyane cyane ko iki ari igice kiba cyakorerwamo ibikorwa by'ubucuruzi. Hari intera isabwa kuba umuntu yasiga hagati y'ikibanza n'aho inyubako igiye gutangira kubakwa. Imbere no ku mpande hasabwa byibuza 3 metero, noneho inyuma hagasabwa byibuza 5 metero. Kubera ko haba hari inzu z'ubucuruzi, umuntu asabwa kuba yasiga ibaraza rifite byibuza 2 metero aho abanyamaguru bazajya babasha guca, ndetse iryo baraza bikaba byiza iyo ribaye risakaye. Hasabwa byibuza ko imiturire igomba kuba ifite 70% y'ibikorwa biri muri iyo nyubako, kandi bisaba ko byibuza umuntu atanga imiryango hagati ya 50 n'110 rero. Ubushize twabasobanuriye icyiciro cyitwa C1 ari icyiciro cy'ikomatanyabikorwa by'ubucuruzi n'imiturire. Ubu tugiye kubasobanurira icyiciro cyitwa C2 cyangwa C2. Ni icyiciro cy'ubucuruzi bw'ahagenewe imiturire, ariko kikaba gifite inyongera y'umwihariko. Ni icyiciro kijyamo inzu z'ubucuruzi buciriritse bufasha abantu batuye muri iyo karitsiye, aho bashobora kubona ibintu by'ibanze by'ingenzi. Icyiciro cya C2 ni icyiciro giha amahirwe abantu bafite ibibanza bikora ku muhanda byagenewe guturwa, bakaba babasha no kuba bahashyira inzu z'ubucuruzi buciriritse. Ni ukuvuga ko umuntu yaba yakubaka nka butike imbere, hanyuma inyuma mu gikari akaba yashyiramo inzu ye yo gutura. Izi nzu z'ubucuruzi ntabwo zubakwa mu kibanza cyose ngo gishiremo, ubundi zijya mu ntera ya 30 metero uhereye mu muhanda mo hagati, mu rwego rwo kugira ngo hasigasirwe ubusugire cyangwa ubwisanzure bw'abantu basanzwe batuye muri iyo karitsiye. Izo nzu zemererwa hamaze gusuzumwa ko zitazabangamira umudendezo n'ituze ry'abantu basanzwe batuye aho ngaho, ku buryo ibikorwa bizajyamo aho kugira ngo bibabangamire, ahubwo bizabafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi. Nk'ahantu hashobora kuba hashyirwa nk'imesero, haba hashyirwa nka butike, ahantu umuntu ashobora kuba yagurira ikarita, ahantu umuntu yabona resitora. Izi nzu z'ubucuruzi zijya muri iki cyiciro cya C2 zisabwa kuba zatanga ibaraza rifite byibuza 2 metero, aho abanyamaguru bazajya baca babasha kugera muri izo nzu z'ubucuruzi, ndetse biba byiza iyo iryo baraza risakaye. Ubushize twabagejejeho imikoreshereze y'ubutaka y'icyiciro cyitwa C2. Ubu tugiye kubabwira ku mikoreshereze y'ubutaka y'icyiciro cyitwa C3, bandika C3. Ni icyiciro cy'ubucuruzi bwo ku rwego rw'umujyi. Nanone ni ahantu umuntu usanga inyubako zijyamo ibiro, bijyamo ibikorwa by'imyidagaduro, urugero wenda nk'utubyiniro cyangwa night club, sinema cyangwa se ikinamico, ndetse hakaba ari n'ahantu umuntu ashobora kuba yasanga na za hoteli. Izo nyubako ziba zifite uburebure bw'inyubako igeretse byibuza inshuro 10 cyangwa se G+10. Ntago ikibanza cyose umuntu acyubaka ngo akimaremo,
ahubwo akubaka byibuze 70% y'ubuso bw'ikibanza. Izo nyubako akenshi dushishikariza abantu kuba bakora ikomatanyabikorwa by'ubucuruzi ndetse no gutura, mu rwego rwo kugira ngo abantu bajye batura hafi y'aho bakorera. Dusaba ko byibuza 60% y'imikoreshereze y'iyo nyubako yaba igenewe ibikorwa byo gutura. Niba hagiyemo ibikorwa byo gutura, dushishikariza abantu kuba umuntu yatuza abantu benshi ku buso butoya, akaba byibuza yacumbikira imiryango hagati ya 50 n'imiryango 100 kuri hegitari. Mu rwego rwo gufasha imikoreshereze inoze y'iki kibanza, ingano ntoya isabwa y'ikibanza kiri muri C3 isabwa kuba byibuza ari metero kare 1000. Ikibanza cyose ntago umuntu acyubaka ngo akimaremo, hari intera isabwa hagati y'imbibi z'ikibanza naho inyubako itangirira. Hasabwa ko byibuza niba inyubako igiye kubakwa ku muhanda mutoya, umuntu asiga metero 3. Niba inyubako iri ku muhanda munini, umuntu asabwa byibuza kuba yasiga metero 5. Naho ku zindi ntera zo ku mpande ndetse n'inyuma hose, umuntu asabwa kuba yasiga intera ya metero 7.